Haleluya. Nitwa Reverend Charles. Tugeza mu gice cya gatatu cy'igitabo cy'Itangiriro, igice cya gatandatu umurongo wa 22. Nubwo byasabye Nowa imyaka myinshi kugira ngo yubake inkuge, yabikoze nk'uko Imana yamutegetse. Ubw'ibyo Nowa n'umuryango we barokotse umwuzure. Imana ituvugisha binyuriye mu ijambo rye byanditswe, kandi Imana ikaduha ubuyobozi binyuriye ku muteguro we. Mutega amatwi, gutega Imana yacu amatwi no kuyumvira nitwe byungura. Igice cy'Itangiriro umurongo igice cya karindwi umurongo wa 21 na 24. Imana ntabwo irimburana ababi n'abakiranutsi. Abantu bagera mu gihe gisha. Itangiriro igice cya 8 umurongo wa 1 wa 11 kugeza ku wa 9. Isi ya mbere y'umwuzure, Imana imaze kurimbura abantu binjiye mu gihe gisha. Abantu bemerewe kurya inyama, ariko bahabwa itegeko ryo kwirinda amaraso. Imana yemeye ko umwicanyi yari kuzaja ahanishwa kwicwa, kandi ashyiraho umukororombya ngo ube isezerano ry'uko atazongera kurimbuza isi undi mwuzure. Abahungu 3 ba Nowa nibo bakomotsweho n'umuryango wose w'abantu, ariko umwuzukuruza we Nimrodi yahindutse umuhigi w'umunyamaboko warwanyaga Imana. Aho kugira ngo abantu bakwirakwire ku isi bayiture, bahisemo kubaka umujyi witwaga Babeli n'umunara wari gutuma bihesha icubahiro. Intego yabo yaburijemo igihe Imana yahinduraga ururimi rwabo, maze bagatatanira ku isi hose. Ibibazo bishingiye ku byanditse byashubijwe. Niba umwuzure waratsembyeho ibiti, nihehe inuma yakuye ikibabi cy'umunzenze? Hari ahantu habiri hashoboka, kubera ko igiti cy'umunzenze ari igiti cyihanganiraga ibihe. Birashoboka ko cyaba cyarakomeje kuba munsi y'amazi y'ikuzimu. Umwuzure umaze gushira, mu gihe amazi y'umwuzure yari kuba agabanutse, igiti cy'umunzenze cyari cyararengewe n'amazi cyashoboraga kongera kugaragara hejuru y'ubutaka bwumutse, maze kikongera kuzana ibibabi. Nanone kandi ikibabi cy'umunzenze inuma yashiriye Nowa ishobora kuba yaragikuye ku giti gito cy'umunzenze cyashibutse amazi y'umwuzure amaze gukama. Muri iki gitabo cy'Itangiriro igice cya 9 umurongo wa 20 na 25, kuko Nowa yavumye Kanani, birashoboka ko cyane ko hari igikorwa kibi Kanani yaba yari yarakoreye sekuru ari we Nowa. Nubwo Hamu ari we se wa Kanani yari yarabonye icyo cyaha gikorwa, aho kugira ngo agire icyo abikoraho yahisemo bikwira ku isi. Ariko abandi bana ba Nowa babiri bo, ari bo Shemu na Yafeti, bagize icyo bakora kugira ngo bambike se. Ibyo byatumye bahabwa umugisha, ariko Kanani aravumwa, kandi Hamu ababazwa n'umugayo wari wageze ku mwana we. Muri Itangiriro igice cya 9 umurongo wa 1 11, nta mugambi cyangwa imihati by'abantu bishobora kuburizamo umugambi w'Imana. Muri Itangiriro igice cya 10 umurongo wa 1 kugeza kuri 32, inkuru ebyiri zivuga ku bisekuruza ziri mu gice cya 5 n'icya 10. Inkuru ibanziriza umwuzure n'ukurikira zerekana isano abantu bose bafitanye n'umuntu wa mbere, ari we Adamu, binyuriye ku bahungu 3 ba Nowa: Abashuri, Abakaludaya, Abaheburayo, Abasiriya n'amoko amwe n'amwe y'Abarabu bakomoka kuri Shemu, Abanyegiputa, Abanyakanani, Abanyafurika n'amoko amwe n'amwe y'Abarabu bakomoka kuri Hamu. Abanyaburayi bo bakomoka kuri Yafeti. Abantu bose bafitanye isano, kandi bose bavuka bangana mu maso y'Imana. Ibyakozwe mu gice cya 17 umurongo wa 26. Uko kuri kugomba kugira ingaruka
ku bantu tubona, abandi nuko tubafata. Ijambo ry'Imana rifite imbaraga. Igice ca mbere c'igitabo c'Itangiriro kirimo inkuru yonyine y'ukuri y'amateka y'abantu ba mbere. Muri ayo mapaji dusangamo gusobanukirwa umugambi w'Imana wo gushyira abantu ku isi. Mbega ukuntu duhumurizwa no kubona ko imihati y'abantu, urugero k'iyo Nimurodi yashizeho, idashobora kubuza umugambi w'Imana gusohora. Uko uzagenda usoma Bibiliya buri cyumweru cyangwa se ukuyifashe buri gihe utegura ishuri ry'umurimo w'Imana, uzaje usuzuma ibivugwa mu gice kigira kiti ibibazo bishingiye ku byanditswe byasubijwe, bizagufasha gusobanukirwa imwe mu mirongo ya Bibiliya ikomeye. Ahangaha ico ukurikirana ahangaha usoma cyiza nuko isoma ijambo ry'Imana riguha impuguro nziza igufasha kwiga ijambo ry'Imana. Reka rero ndangiriza ahangaha mbabwira ngo tuzakomeza n'ibindi bice byo mu gitabo c'Itangiriro, ariko ibi ni by'Imana yari yampaye kugira ngo tuvuge ku busobanuro muri ibibazo bishingiye ku byanditswe byasubijwe, bizagufasha gusobanukirwa imwe mu mirongo ya Bibiliya ikomeye. Ibisobanuro biri munsi y'agatwe kagira kati ico ibyo bitwigisha, bizakugaragariza ukuntu ushobora gukangurirwa n'ibice bya Bibiliya bigomba gusomwa muri ico cyumweru, cyangwa se ugenda usoma uvuga ngo mbese nasoma ikihe gice. Igihe bikwiriye bishobora nanone kugufasha mu kwiga ijambo ry'Imana rizima kandi rishobora kugira imbaraga mu mibereho yacu ya buri munsi. Imana ikugirire neza. Uza gusoma iri jambo ry'Imana ducishe kuri YouTube rigufashe kandi rukubake, kandi wibuke yuko Imana yaremye umuntu mu shusho yayo. Imana niyo yaduhaye imbaraga, Imana niyo iturinda, kandi Imana irakomeye. Imana ibigirire neza.